twagarutse tubazana ikindi kizamini mwarimu uri kumwe na mwarimu JP nk'ibisanzwe tugeze ku kizamini iki kizamini ni cyiza cyane icya mbere kiravuga ngo ikinyabiziga kibujijwe guhagarara kanya kanini aha hakurikira a ahatagejeje metero imwe imbere cyangwa inyuma ikinyabiziga gihagaza kanya gato cyangwa kanini b ahantu hari ibimenyetso bibuza byabigenewe c aho abanyamaguru banyura mu muhanda ngo bakikire inkomyi d ibisubizo byose nibyo hano batubwiye ko kibujwe guhagarara kanya kanini ariko ubwa gato karemewe icyambere kiratubwira ngo ayiravuga ngo ahatagejeje metero imwe imbere cyangwa inyuma y'ikinyabiziga gihagaza kanya gato cyangwa kanini bivuze ngo ikinyabiziga gihagaze gihagaze na ukaza ukagihagarara inyuma ucyegereye icyo gihe birabujijwe kuko ucyegereye ashatse kuvamo wowe udahari kuko ni umwanya munini ubundi gihe guhagarara umwanya munini ni igihe kirenze cyangombwa ikinyabiziga kimara gihagaze kugira ngo abantu cyangwa ibintu bije cyabisoke umuyobozi atarimo moteri itanaka nuvuga ngo uyu washyizemo feri ya feri yo guhagarara umwanya munini ukaba wava mu kinyabiziga ukagenda icyo gihe rero ubone uwo mwanya munini noneho rero yahahagaze adahari nawe ukagihagarara ukagenda aje udahari yabura ukuntu asohoka mu handi yahagaze kubera ko ahagaze ubwo aniyo b iravuga ngo ahantu hari ibimenyetso bibuza byabigenewe ni ukuvuga ngo hari ahantu uzasanga hari icyapa kibuza guhagarara umwanya muto cyangwa munini ikibuza guhagarara umwanya muri icyo kini kimenyetso kibibuza nanone ariko hashobora kuba ari nko ku muhanda hari wa murongo udacagaguye kandi wa murongo udacagaguye ushyirwa ahantu hari danger ushyirwa ahantu habihateza ibyago nko mu makoni hafi impinga y'umupando icyo gihe umurongo udacagagura hashyirwa nabwo rero ntago yemeye kuhagarara seyo ikavuga ngo aha abanyamaguru banyura mu muhanda ngo bakikire inkomyi kandi gazeti tubwira neza ko iyo bakikiye inkomyi abanyamaguru bakikira banyuze mu muhanda banyuze rero ugiye guhagarara ahandi bari bunyure bakikira bayibererekera banyuze mu muhanda wowe wahita ubabangamira niyo mpamvu igisubizo ari de ibisubizo byose ni ukuri nibyo kabiri uburyo bukoreshwa kugira ngo ikinyabiziga kigende gahoro igihe feri idakora neza babwita A. Feri y'urugendo B. Feri yo guhagarara umwanya munini C. Feri yo gutabara D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo hano igazeti iratubwira ngo feri y'urugendo ni uburyo busanzwe bukoreshwa kugira ngo ikinyabiziga kigende buhoro cyangwa gihagarare ubwo A siyo kuko bavuze igihe idakora B iravuga ngo feri yo guhagarara umwanya munini kandi igazeti iravuga ngo feri yo guhagarara umwanya munini bivuga uburyo bukoreshwa kugira ngo ikinyabiziga kigume hamwe umuyobozi atarimo ubwo na besiyo se ikavuga ngo feri yo gutabara igazeti iravuga ngo ni uburyo bukoreshwa kugira ikinyabiziga kigende buhoro kandi gihagarare igihe feri idakora neza de hanyuma kubera ko batubajije ngo uburyo bukoreshwa kugira ngo igendeho cyangwa gihagarare mu gihe feri idakora neza babwita igisubizo ubwo ni se feri yo gutabara gatatu za autobusi zagenewe gutwara abanyeshuri zishobora gushyirwaho amatara abiri asa n'icunga rihishije amyatsa kugira ngo yerekane ko zihagaze no kwerekana ko bagomba kwitonda ayo matara ashyirwaho ku buryo bukurikira a amatara abiri ashyirwa inyuma b amatara abiri ashyirwa imbere c rimwe rishyirwa imbere irindi inyuma de b na c ni ibisubizo by'ukuri ni ukuvuga ngo autobusi ni imodoka nk'izindi ariko ushobora kuyizana ari imodoka waguze ugiye gutwaramo abagenzi muri rusange wenda ugahita uyigira iyo gutwara abanyeshuri izo zigomba zishobora gushyirwa zishyirwaho amatara abiri amyatsa kugira ngo yerekane ko zihagaze no ko bagomba kwitonda ayo matara nayo rwongerwa ku modoka ntagara yazana nazo rimwe rishyirwa imbere irindi nyuma ubwo rimwe rimurika ryerekeza imbere irindi rikamurika ryerekeza inyuma ayo matara rikamurika no mu ijana ubwo rero akamaro kayo ni ukugira ngo bitonde bazitondere hano rero batubwiye ayo matara ashyirwaho ku buhe buryo igisubizo ni se
ni rimwe imbere irindi inyuma. Kane, ibinyabiziga bikurikira bigomba kugira itara ry'ubururu rimyatsa riboneka ku mpande zose. A, ibinyabiziga bifite ubugari burenga metero 2 na santimetero 10. C, ibinyabiziga bya polisi y'igihugu. C, ibinyabiziga ndakumirwa. D, ibisubizo byose ni ukuri. Igazeti iratubwira ngo intabaza zirabajyana z'ibinyabiziga ndakumirwa zigizwe n'itara rimwe cyangwa menshi amyatsa ya bururu. Ubwo bivuze ngo batubajije ibinyabiziga by'itara ry'ubururu riboneka ku mpande zose. Ubwo ni ibinyabiziga ndakumirwa. Igisubizo ni C. Gatanu, icyapa cyerekana ko inzira giteyeho mu ntangiriro idakomeza kigaragazwa n'ikirango, ikimenyetso cy'amabara akurikira. A, umukara n'umutuku. B, umukara n'umweru. C, umweru n'umukara. D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Ubundi icyapa cyerekana ko inzira idakomeza bivuze ngo wagendaga inzira ihita irangira, urumva n'umweru n'umutuku. Igisubizo rero ni C, umweru n'umutuku. Gatandatu, iyo ikinyabiziga kitagikora cyangwa cyoherejwe mu mahanga burundu, ibyapa ndanga bigomba gukurwaho bikoherezwa mu biro by'imisoro. Ibyo bikorwa mu gihe kingana gute? A, ibyumweru 2. B, amezi 2. C, ukwezi kumwe. D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Igazeti iravuga ngo iyo ikinyabiziga kitagikora cyangwa cyoherejwe amahanga burundu, ibyapa ndanga bikorwa bikoherezwa mu biro by'imisoro. Hano katubaye tuvuga iki kintu. Ibyapa ndanga ni ya plaque n'amakarita byose ibiranga ikinyabiziga. Ikinyabiziga ntikigikora cyangwa se kigiye mu mahanga ubutazagaruka. Ntabwo kizajya mu mahanga gifite plaque nimba kivuye mu Rwanda kigiye Tanzania, plaque ikora ari nyarwanda kandi gikorera Tanzania. Icyo gihe kitazagaruka ntago ivaho. Igomba kuvaho pardon, ariko kigazagaruka nibwo itavaho. Ubwo rero noneho reka tuvuge kitagikora. Ufite ikinyabiziga urakiguze cyarapfuye wenda kigiye burundu ntago uzongera kugishyira mu muhanda. Icyo gihe nutayivanaho ngo isubize mu biro by'imisoro, wowe uragumye ukabarirwa imisoro nyamara kidakora. Niyo mpamvu ibyapa ndanga bigomba gusubizwa mu biro by'imisoro mu gihe kitarenze amezi 2, niko igazeti ivuga. Ubu hano nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Karindwi, ni ikihe cyapa cyerekana ko nta kinyabiziga gifite moteri cyemerewe kuhanyura? Barabitwereka byose uko ari 4. Hano hari iki kibuza guhagarara umwanya muto n'umunini. Iki kibuza kivuga ko nta modoka, ko hatanyurwa n'imodoka n'amapikipiki. Iki kivuga ko iherezo ry'ibibuzwa mu karere. Iki kivuga ko bibujijwe kunyuranaho. Ubwo igisubizo rero ni B. Ni iki ngiki kivuga ko nta hatanyurwa n'imodoka n'amapikipiki? Umunani, iki cyapa gisobanura iki? A, ahegere amasangano y'inzira nyabagendwa n'inzira ya gari ya moshi ibambiye. B, inzira ibambiye imbere. C, inzira itabambiye itanafunze. D, imbere hari ikiraro cy'amatungo. Hanyuma hano igazeti iravuga ngo iki cyapa cyerekana hegereye amasangano y'inzira nyabagendwa n'inzira ya gari ya moshi ibambiye. Igisubizo ni A. 9, icyapa kivuga ko hatanyurwa mu byerekezo byombi kirangwa n'ubuso bw'ibara rikurikira: A, umukara. B, umweru. C, ubururu. D, umutuku. Icyapa kivuga ko hatanyurwa mu byerekezo byombi kigira ubuso bw'umweru. Kubera iki? Baravuga ngo ibyapa bibuza n'ibitegeka bimeze nk'ingasire. Iyo ngasire izengurutswe n'ibara ritukura, ubuso bukera mu gihe icyapa kibuza. Uretse uza guhagarara umwanya muto n'umunini. Bivuze ngo ikibuza rero ko hatanyurwa mu byerekezo byombi ntabwo kibuza guhagarara umwanya muto n'umunini. Ubwo niyo mpamvu kigomba kugira ubuso bw'umweru, kuko ibuza byose bigira ubuso bw'umweru. 10, ibinyabiziga bikurikira bigomba kugira ibikoresho by'ihoni
byumvikanira mu ntera ya metero 20. A. Amapikipiki. B. Velomoteri. C. Ibinyabiziga bigendwamo bigendeshwa na moteri bidapakiye. D. Nta gisoro cy'ukuri kirimo. Hanyuma twe igazeti iravuga ngo ibinyabiziga bigendeshwa na moteri bigomba kugira ihoni ryohereza ijwi ry'injyana imwe rikomeza ridacengera amatwi. Uretse ibinyabiziga ndakumirwa n'ibikora ku mihanda. Bakavuga ngo iryo honi rigomba ryumvikanira muri metero 100. Munsi bakavuga ngo iyo ntera izangana na metero 50 iyo umuvuduko w'ikinyabiziga kidapakiye kandi kizategamye utarenga kilometero 50 mu isaha. Munsi bakavuga ngo ku ntera ya metero 20 kuri velomoteri. Ubu hano igisubizo ni B, ni velomoteri. Ikibazo cya 11. Uburebure bw'ibinyabiziga bikurikira ntibigomba kurenza metero 11. A. Ibifite umutambiko umwe uhuza imipira. B. Ibifite imitambiko ibiri ikurikiranye mu bugari bwayo. C. Makuzungu. D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Hano igazeti iravuga ngo ibinyabiziga bifite umutambiko umwe uburebure ntiburenga metero 7. Ibinyabiziga bifite imitambiko ibiri ikurikiranye mu bugari bwayo ni ukuvuga ihindukiza ku kifungiyeho nayo uburebure ntiburenga 7. Ibifite imitambiko ibiri metero 11, makuzungu 17.40, ibikuruwe n'inyamaswa 18, igiteranyo cy'ibikururana birenze 3.25. None hano batubwiye ngo nibi ibinyabiziga bifite uburebure bw'inyabiziga ntiburenga metero 11 ku bihe binyabiziga. Ubu hano byakabaye ibinyabiziga bifite imitambiko ibiri, noneho ubwo bavuze ngo bifite imitambiko ibiri ikurikiranye mu bugari bwayo kandi biri ikurikiranye mu bugari bwayo ni 7. Ubwo rero nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Igisubizo ni D, 12. Icyapa cyerekana umuvuduko ntarengwa ikinyabiziga kitagomba kurenza gishyirwa gusa ku binyabiziga bifite uburemere ntarengwa bukurikira: A. Burenga metoni imwe. B. Burenga toni ebyiri. C. Burenga toni 24. D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Ni ukuvuga ngo ubundi abangu icyapa cyerekana umuvuduko ntarengwa kijya ku modoka zirengeje toni 5, niyo mpamvu ubwo hano nta gisubizo cy'ukuri kirimo. 13. Iyo nta mategeko awugabanya by'umwihariko umuvuduko ntarengwa w'amapikipiki mu isaha ni kilometero A, kilometero 25, B, kilometero 70, C, kilometero 40, D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Hano igisubizo ni nta kirimo. Kubera iki? Kuko bavangwe iyo nta mategeko awugabanya by'umwihariko umuvuduko ntarengwa w'amapikipiki, urumva nta mategeko awugabanya, nta cyapa kivuga ngo ubujwe kurenza umuvuduko n'uyu. Umuvuduko w'amapikipiki n'imodoka zitarengeje toni 3.5 ni kilometero 80 mu isaha. Ubwo rero hano nta zirimo, bivuze ngo nta gisubizo cy'ukuri kirimo. 14. Uburyo bukoreshwa kugira ngo ikinyabiziga kigende buhoro gahoro igihe feri idakora neza babwita. Aha ni inota baba guhaye ry'ubuntu, hari igihe babizanamo kabiri gutya: A. Feri y'urugendo. B. Feri yo guhagarara umwanya munini. C. Feri yo gutabara. D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Iki kintu kirasa n'ikibazo cya kabiri, twakibonye ku cya kabiri. Ubwo bivuze ngo nta gisubizo, igisubizo ni C, feri yo gutabara. 15. Igice cy'inzira nyabagendwa kigarukira ku 20 yera icagaguye ibangikanye kandi gifite ubugari budahagije, gifite ubugari ubundi bango ubugari budahagije kibari: A. Ahanyurwa n'amagare na velomoteri. B. Ahanyurwa n'ingorofani. C. Ahanyurwa n'ibinyamitende. D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Ubundi baravuga ngo kibari agahanda k'amagare, ariko amagare ni ibinyamitende. Kwabangwe ijambo ikinyamitende ni ikinyabiziga cyose nk'igare, bivuze ngo igisubizo ni C, nahanyurwa n'ibinyamitende. 16. Iyi itara ry'umuhondo rimyatsa rikoreshejwe mu masangano y'amayira ahwanyije agaciro rishyirwa ahagana he? A. Kuri buri nzira.
B hagati y'amasangano C iburyo bw'amasangano D A na B ni ibisubizo by'ukuri. Hano ubundi itara ry'umuhondo rimyatsa rivuga iki? Rivuga gutambuka barushijeho kwitonda, rigashyirwa he? Ahantu harushijeho kuba habi. None baravuze ngo iyo rikoreshejwe amasangano y'amayira ahwanyije agaciro, rishyirwa hagati mu masangano cyangwa kuri buri nzira. Ubwo igisubizo ni D, ni A na B. 17. Iyo ikinyabiziga gikururwa n'inyamaswa nacyo gikuruye ikindi, uburebure bw'ibikururwa bukaba burenga metero 18, hatabariwemo iki kinyabiziga cya mbere kiziritseho, hagomba ibi bikurikira. Mwibuke ko hari ahantu twize havuga ngo uburebure bw'ibinyabiziga bikuruwe n'inyamaswa ni metero 18. None iyo zirenze rero, bivuze ngo iyo zigikurura ikinyabiziga kimwe ziba haba hariho umuherekeza umwe, ariko noneho iyo hongeho ikindi kinyabiziga ubwo burebure buba burenze 18. Bivuze ngo iyo butararenga 18 ziba zikurura ikinyabiziga kimwe, ariko iyo zirenze ziba zigiye kurura ikindi kinyabiziga. Ubwo rero hagomba umuherekeza w'ikinyabiziga cya kabiri. Igisubizo ni A. 18. Iyo harimo indi myanya, birabujijwe gutwara ku ntebe y'imbere y'imodoka abana badafite imyaka ikurikira: A 10, B 12, C imyaka 7, D nta kisoro cy'ukuri kirimo. Igisubizo ni imyaka 12. Birajwe gutwara ku ntebe imbere abana badafite imyaka 12. 19. Uri hafi kunyura ku muyobozi w'ikinyamitende. Muri ibi byapa bikurikira ni ikihe wakwitondera? Batweretse icyerekana umuyaga w'intambike, B birajwe gukatira ibumoso, C icyerekezo kimwe, D birajwe guhagarara umwanya muto n'umunini. Wakwitonda ugeze ku cyapa cyerekana umuhanda w'icyerekezo kimwe, nicyo witondera. Subizo ni sen. Niki ugomba gukora igihe uhagaze mu muhanda igihe kibeho? A kureka amatara ndanga akaguma yaka, B kureka amatara yo kubisikana na kamenabihu akaguma yaka, C kureka amatara yo kubisikana akaguma yaka, D kureka amatara y'urugendo akaguma yaka. Kubera ko uhagaze, nta mpamvu yo kureka andi matara. Igisubizo ni ukureka amatara ndanga akaguma yaka. Igisubizo ni A kuko wahagaze, ariko uramutse ugenda ntabwo yaba ari ndanga n'ayandi, kubera ko amatara ndanga ni amatara aranga ikinyabiziga akagaragaza ubugari bwacyo. Niyo ugomba kureka rero akaguma yaka. Murakoze, mwari kumwe na mwarimu JP. Hanyuma cacao ubwo turi kumwe, uko muzajya mudukenera tugize hari nk'ikibazo mwatwandikira muri comment tukabasubiza nta kibazo. Sawa.